Ntuzongere kumena amaraso. Ibitambo watanze birahagije. Ntuzongere ukonyeje amatereka, ntuzongere kumena amaraso. Ishyamba se ko mbona yayangiza niba ese hano yanjye ahantu ra mwashiri niwe wari uri kumuranga. Chérie, bite? Uzi ko ngukumbuye ariko wampaye kumenya. Kubera N'indabikumbuye chérie. None chérie, urumva twabikorera aha ngaha koko? Uzi Bitwaye niba iki? turimo. Ibiyezi. Oya, ntabwo nshaka Ese ariko bizashira, chérie wanjye? Oya, ntabwo nshaka kubyarira umwana mwari rino shyamba. Chérie, wambabariye. Oya. Si ubu wanyumvishije rukumbi. Mbabara ni Oya, ntabwo byakunda. ukuri, mbabara, chérie. Oya, urabizi ndagukunda, ariko ntabwo byakunda. Ese ubu wambabariye? Ni ukuri, mbabara. Ntabwo nabikora. Ese ubu wambabariye? Oya, simbishatse. Chérie, wambabariye. Oya. Ese ubu wambabariye? Oya, ariko wanyumvise. Wambabariye koko kanga. Chérie, wambabariye. Oya, ntabwo ushaka kubyarira muri iri shyamba, uzi n'ibibazo dufite. Ntuzongere kumena amaraso, ntuzongere kumena amaraso. Ibitambo watanze birahagije. Twiteye umwana wawe. Uvuze muranyibutse. Ah, kare tuza uzi ko nyine twabunganye njyewe nawe na nunza uriya devota ahantu twaciye nyine mbona igitente ukuntu nyine nko munsi gato igihema nyine nko munsi gato, ariko nyine sinacyitaho neza nyine ako nakibonye. Ahubwo icyo kintu se kiriya kintu ahubwo twaba tubafite neza. Twagikoresha. Bose iyi Twakibamba ahantu mu biti iyi ingoma. Imvura ntabwo yabageraho, ntabwo banyagirwa. Ese ko bahunga metero ibaguye metero ikanywa amazi, ariko baje mu itente bose bahita babyiganiramo, babyigana pe umuntu wacu n'uyu. Chérie, wambabariye. Oya, ntabwo ushaka kubyarira muri iri shyamba, uzi n'ibibazo dufite. Ah, mbabarira. Oya, Basi. ntabwo bishaka. Ba bose ubu wambabariye, chérie kanga. Si ubu chérie wambaye. Mbabarira. Oya, ntabwo ushaka. Kubera icyo ushaka kumpatiriza se? Chérie, ibintu si ubu wampaye rero. Oya. Mbabarire bya none. Chérie, uranyemera? Ntabyanze, nta bwirinzi dufite, ntabwo nshaka kubyarira muri rino shyamba. Chérie. Oya, ntabwo bikunda. Chérie, ubyumve neza ko mbabaje. Kandi ibi bintu unkoreye birambabaje. Oya, byikurakaza ko nawe urabizi wowe turi. Ese ubwo wampaye? Oya, none si ibyo twabyihoreye, si ibyo? Ese umugore wanjye? Nyine ndabizi ndi umugore wawe. Ese ubwo Ndagukunda wampaye? cyane. Oya, reka tubaye turi ngabe nawe, si byo? Chérie, ntabwo ari byiza. None se uragiye? Siga hano. Ntuzongere kumena amaraso. Ibitambo watanze birahagije. Ntuzongere ukonyeje amatereka, ntuzongere kumena amaraso. Petero, Petero mwana wanjye, Petero mwana wanjye, ubwo urasubiriye. Petero mwana wanjye, ntuzongere kumena amaraso mwana wanjye, ntuzongere, ntuzongere. Umwanzuro tugomba kuwufata kuko nawe umuntu yazabona. Indirimbo y'ubugingo. Bite mwa bagabo, nkomeje guturuka hariya numva muri mu bintu by'agahinda, mbega sinzi ukuntu mumeze, muri mu biki? Aho tutagira agahinda ni hehe? Reka rero mbagira inama, sibyo? Aha ngaha turi ni mu buhungiro, murabizi neza twese uko turi hano nta n'umwe wishimye, murabizi nta muntu ubura umuryango, twese dufite imiryango, dufite abamama, dufite ababyeyi, dufite abana, sibyo? Nimba twarababuze natwe tuzabasangayo, kandi aho bari ntawe uzi nimba ari heza cyangwa ari habi. None nidukomeza kurakara bo aho bari bazashimishwa n'iki? None se nimba badari dukomeze twihebe twihebe twihebe, tuzaba tumaze iki? Tuzamarira iki abo tuzabyara? Mureke ibyabaye tubyirengagize, urumva, dukomeze ibitureba. Umuryango wanjye kuko, umuryango wanjye kuko, mama. Mama wanjye kuko, bana yacu, mama wanjye kuko, mama, mama. None gusa iyi mvura koko, iyi mvura yo koko irahita koko, Mana, Mana nyagasani koko, Mana yacu ikora. Sovuye. Uri bigenze gute? Ni inkuru mbi. Intera ubwoba kuko tunabura mwana. Bigenze bite? Urimo urareba? Kibazo emwe. Nonese reka mubwiye, sibyo? Urabizi mu cyaro cyacu uburyo byagenze, sibyo? Uriya mugenga w'umuyobozi w'indambi, Imana igiye kumushimutana abantu, igiye kumukorana kudeta bose kandi bamukuraho cyane. We gusa nyemera nyine kujye kumfasha gusa ukamba inyuma. Ndi generali we, ntabwo nubwo haba n'imbaraga byose bijya. Byambabaje Imana, byambabaje, ngiye gusanga Imana azayobora ahantu hose, ni Imana se? Reka reka, Imana niyobora ahantu hose. Twe turi abantu bagomba kuba mudajyaho. Kubera ko noneho noneho ariko n'ubundi banatwumva. Kubera n'ubundi kuko hano usanga n'ubundi twese twahunze, ntabwo bajya gutora n'ubundi baretse uwari uriho n'ubundi ngo bakomeze babere umuyobozi n'ubundi. Ariko n'ubundi hano ubu umuyobozi w'uparike wahaye abantu ngo barye. Njye naranyitambika nawe ati nzanamutsembatsemba n'umuhungu we n'umugore we, naranyitambika njye. Byase subize ko ari maramu yitufata gutugo. Icyo kumenya wowe si ugusanga inda yatumbye yabaye nk'igipiri. Katuvanga hamwe hano batanadusanga tukagira hano mu twumva, dusubire mu bandi bagenzi bacu n'ibiziga byacu. Abadahari ntibahari, twe dusigaye dukomeze ibisigaye, sibyo? Mureke twe kwiheba, dushyire hamwe, sibyo? Wizere ko ibintu Umusaza nk'akantu wenda katuma. Ese ubundi simbazi namwe simunzi. Icara hano mwereke. Mwicare hano mwereke agakino dukina. Ibyo bintu byawe Mwereke akantu dukina. Cyangwa tubwira de. Mwereke akantu dukina. Mwereke akantu tugiye gukina. Akantu tugiye gukina ni umukino umeze utya. Ndatega gutya unkubite. Nunkwepa uratega umugongo nkukubite, urumva? Noneho nanjye nkukubite. Nunkwepa nanjye ndatega umugongo nkukubite. Gutyo gutyo gutyo. Ibyo bintu birajya. Ibi bintu nitubikora biradufasha kumenyana n'agahinda dufite. Stress mfite iramvamo. Karakora movement katuvemo. Twagiye. Kubita. Nimukwepa ibyo twavuze, tega umugongo. Wabyumvise? Nanjye tega nawe nkukubite. Urankubise tega nanjye nkukubite. Ibintu byabaye mu giturage cy'iwacu, uburyo nasize mama wanjye ari gupfa nde. Se maze ari wowe wakwihangana kubona warirutse papa wakwirukanka ugasiga mama wawe ari gupfa ibireba, mbwira ukuntu wabyihanganira ngaha. Basi nyine banjije muri ino mvura, basi ihangane, ndabyumva turi twabuze umuryango, nanjye urabizi ko nabuze umuryango, ariko mbabarira sibyo? Iyi ntabwo ari imvura. Ubu se mama wanjye ahari kuko mama nyine twabuze umuryango, ariko mbabarira ukomere, turi muri rino shyamba, dore abantu benshi tugutezeho amakiriro, ni wowe dushaka yuko basi byibuze uzatukura muri rino shyamba, none nawe uri muri herera ukarira, basi tubabarire sibyo? Ndabona izina ry'Imana byandenze sibyo? Ibyo ntabwo ni umucunguzi wanyu, ibyo ni ibya papa. None se ubu njyewe ahubwo njye nshaka kuva muri iri shyamba, njye nicyo kintu cya mbere nshaka ni ukuva muri iri shyamba. None se nudutererana basi biragenda. Ahubwo reka tujye inama sibyo? Reka dushake ukuntu tuva muri iri shyamba basi. Basi nyine dushaka ukuntu tuva muri iri shyamba, ariko nyine turarivamo wabanje gukomera ukumva ko ibyabaye byabaye, noneho tugiye gutangira ubuzima bushyashya sibyo? Ukumva yuko biriya byararangiye, dore tubaye muri iri shyamba, urabona n'imvura iratunyagira, tubayeho nabi, ariko nyine tugatangira umurongo mushya. Arega iby'imvura uri kuvuga njye nta mvura ndi kumva pe. Tega umugongo gira vuba, tega umugongo. Wabyumvise? Ninde ugukubise? Ntabwo ari njye. Aha. Hubu. Ntabwo ari njye teka. Zana hano. Oya zana nakubwiye wowe. Wowe uri kunyinisha wowe. Nagukozeho. Uzi ukuntu nitwa nagukozeho. Tega wowe. Jyaho. Jyaho. So wowe ushije se? Tega. Jyaho wowe. Aya nkubita. Mani muri kunyiba ariko ibi bintu ntabwo ari byo. Ibi ntabwo ari byo. Shyiraho. Sibyo? Nta mvura ndi kumva njyewe ikindi kwita mama wanjye mushiki wanjye sibyo? None se ntabwo ubona ko uri kunyagirwa mwana yanjye? Njyewe reka dupange nk'abantu bakuru sibyo? Dushaka ukuntu tuva muri iri shyamba sibyo? Basi dushaka ikindi giturage tujyamo, ntabwo twabura n'umuntu basi watwakira njye nawe sibyo? Nese urabona tuzagwa muri iri shyamba, iri shyamba ntabwo urizi naryo rishobora kuba ririmo n'ibintu utamenya. N'ubundi iri shyamba harimo ibintu byinshi, ariko nyine banza wihangane, ubanze ukomere, noneho ubundi ukuntu tuzava muri rino shyamba turabipanga, noneho dushaka ukuntu tuzagenda, ariko nyine basi ndakomera gute nasigaye ndi imfubyi? Basi nyine mbabarira uceceke, turabitekerezaho ni ukuri kw'Imana, mbabarira ndakwinginze sibyo? Sibyo? Ni ukuri ihanagure rwose mbabarire, turebe ukuntu sibyo twazava ahantu, imiryango yacu yaragiye, Natwe ubu ntako tumeze, ariko nyine nituguma muri ishyamba natwe turagenda nk'ababyeyi bacu. Reba papa yihagazeho, nabuze n'ukuntu amuce ku ruhande ngo mubwire dushake uburyo twigendera, sibyo? Bazi ko nabuze ukuntu mbibwira papa, ntabo turi kumwe nk'abagize Imana ukaba unsanze hano, wanyumvishije waneze amatwi ukanyumva. Iri cyamba nitureba nabi turaripfiramo natwe. Nyine yego ndimo ndakumva pe, iri shyamba tugomba gushaka uburyo turivamo, ariko nyine ihangane, komera, wumve n'ubwo wabuze umuryango ko ibi ngibi birarangira, ejo bundi tuzava muri rino shyamba. Reba si uko kubeshya ibintu byandenze. Basi nyine mbabarira ukomere. Ibintu byandenze. Mana yanjye, sinzi ukuntu nanjye ndi kukumva rwose, tuzanashaka n'uburyo tuva ahantu, ariko nyine komera, ihangane. Yesha! Shyiraho, shyiraho, sa nk'ushyira hejuru, hejuru gato, hejuru gato. Kumvuna mani. Shyiraho, shyiraho, shyiraho. Mukubite, mukubite, mukubite. Oya, ndakwica, ndakwica, sinishe bake. Oya mukubite, we tega. Nazane, zane bakubite sha. Zana hano, kubita, kubita. Nakubwiye kubite mu mugongo wa mukubite. Jyaho, jyaho. Ninde? Ninde? Ntago ari njyewe. Ninde? Nakubona. Ayiwe. Kamubwira. Siramuzi, siramuzi. Karura umuntu wowe. Zana hano. Kuri kugira sinaragukubita. Simbabara dushaka kutuvuana. Nta kibazo, ariko nyine nizere yuko utari bwongere kurura, sibyo? Utagera mu bantu hariya, urabona abantu barimo gukomere, bakomeza. Basezeranya kugiye kumva hafi paka tuvuye muri iri shyamba. Nta kibazo, njye nzaba mari ku bwawe rwose. Ngabasi tuvuye. Ngabasi reka tugende. Ngangu no kugenda basi reka kurira, sibyo? Kandi nizere ko utari bwongere kurira, sibyo? Kubita sha. Uramushije, uramushije, tega umugongo, tega umugongo. Ntabwo nabyemera. Ushaka kugenda, umuntu aragukubita ugashaka kugenda. Ase muri mubi, we muri mubi, ugashaka kugenda. Hafi nababwiye uyu ni umukino wa gishuti muri ku buryo yagenda. Ntabwo nabyemera. Muri kuri uyu ni umukino wa gishuti. Ku buryo yancika. Ancika hasi, ni umukino wa gishuti. Umukino wa gishuti. Uko n'ubutaha tuzahura. Ariko nawe rero umenye ko utwibye. Ni umukino wa gishuti, mufata ibintu byanyu wibirakarira, tuzongere ubutaha, tuzongere. Dore mwarimu namvumye mwangije. Mugire mu bucumbiki bwawe. Mfite ikibazo rwose. Hano hantu twahungiye turi abantu bake cyane, ariko mu giturage cy'iwacu ndabizi neza twari turi abantu benshi, bose baba barapfuye. Oya, ntabwo bapfuye. Njyewe ndimo ndaza muri rino shyamba, twari abantu benshi, kuko imbere yanjye hari abantu bari bambaye imyenda y'imyeru. Turumeze mutese? Tumeze neza. Mukuru nabahamagariye hano, sibyo? Murabona muri ishyamba bro, nta guhinga nta miteto ntaki, sibyo? Muri ishyamba tugomba kuba iki nk'intare, inyama gusa nk'intare, sibyo? Tumvikana. Mvana mvuye mpera mwambaye ngo mvanemo. Twagira ngo ni imiteja sha. Ikintu cyambye nk'icyano vanamo wacu cyambye nk'icyano, bari byumva neza ukuntu mwabagaho hanze mu giturage. Umupira wanjye nta muntu ugiye ukoraho we. Kwita ku haranze kumwabwa haranze mu giturage, ubu byahindutse bro, sibyo? Byumva neza hano kandi hano ubu ngubu kano kanya kaka kanya ubu ngubu ni njye uyoboye dinezoro, sibyo? Turajyana turajyana turajyana, ndi umuyobozi wanyu. Turajyana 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 turajyana. Rero nagira ngo sibyo, muri ishyamba mwese munge inyuma, mwese munge hasi kandi bayobore, sibyo? Turakumva muyobozi, turakumva yesa. Yavamo uriya mudugudu nta kintu, mudugudu wacu mu ishyamba ninjye mudugudu, sibyo? Muyuve. Kandi ikindi tugomba gushaka ukuntu dusubira he inyuma iwacu ku ivuko aho twavuye. Aho twavuye. Inzara ngiye igiye no kunyicira hano. Wowe uvuze ngo iki? Inzara yari igiye kuzanyicira hano. Okay, icyo ngira ngo mbabwire rero, sibyo? Muri uyu mugoroba icyo ngira ngo mbabwire, sibyo? Mugomba kumenyesha yuko akantu kose mwahize, sibyo? Kazaribwa ari uko ko mvuze ngo karibwe n'akariyeho, sibyo? Si mu byumva nyine, sibyo? Turabyumva. None rero nta byinshi nta kindi, mwemere muce hasi bugufi mbayobore. Wowe tukuri inyuma neza. Tugomba gushaka uburyo yuko dusubira kuzi ko twavuye. Aha ntabwo uzi ukuntu nshaka gusubirayo. Barwanirira. Tugere ni ukugikubita hasi. Tujye guhiga. Ni uguhiga ubu nta bintu byinshi. Twari abantu benshi turi uruvunge, ariko nyine njyewe natangajwe no kugera muri rino shyamba ngasanga nyine harimo abantu bakeya, kuko numvaga uko igiturage cyacu twese twari tumeze bose barahungiye muri rino shyamba, numvaga nyine ahangaha ariho tuzagira mu rugo. Ubwo rero nanjye byarancanze, ariko nyine humura abandi nabo tuzabona. Shama, ndi kwibaza ukuntu tuzasubira mu rugo. Iri shyamba riteye ubwoba, nawe uraribona ukuntu rimeze, turi bake cyane ntituzi n'aho abandi bari. Nyine wigira ubwoba, gusubira mu rugo tuzasubira, sibyo? Kuko nitumara bundi kubona inzira idusohora muri rino shyamba tuzaba twatashye. Reba n'abavandimwe banjye sinzi n'aho bari, ababyeyi ni njye njyenyine n'inshuti zanjye gusa, sinzi n'aho nzabakura. Oya humura, hari n'igihe we wasanga bakiri bazima, ariko njye abanjye bo baranapfuye. Gusa nanjye sinzi neza nimba bari bazima. Rero sinzi gusa, ariko humura, sibyo? Iri shyamba kurisohokamo tuzarivamo, ariko nyine hakeneye gukorwa nk'inama y'igiturage tugapanga ukuntu twazasohoka muri rino shyamba. Njyewe ndumva aricyo twakora. Ndumva bigoye cyane. Ubwo rero njyewe reka nigendere, ubwo tuzakomeza tuganire. Urugendo rwiza. Gusa Mana, kubera iki wemeye kwemera? Twagiye ahubwo dore umuhigo urabonetse. Twawubonye, umva se nyine. Mubanze mwumve ibyo umuyobozi ababwira we. Mukazane. Nakumugoroba muco mfatanye naye mugenda. Nakumugoroba. Ngomba kuba uwa mbere mu gukazana. Ngomba kuba uwa mbere. Nakumugoroba. Igiturage mu kukiyoboza ngo ni icyuma. Sekira, ngwino hano wewe. Ariko hano. Kumva rero wese ibyo kugira ngo mekishwa yuko uyageze buryo ki aya magambo tuvugiye hano. Buriya abandi babaye abe nagaki bumva unagaki. Yuko abaturage bose batayamenye twagiye abagezemo tugende. Na gato bariya ni gatoto ntabwo bakirirwa bazana ikibuto.